ahubwo tuze mu Rwanda mu ikipe ya APR ikipe ya Marine champion irakomeza n'umunsi wa 26 kuri Kigali Pere match mbonye bayihaye Rurisa Patience Fidèle nuza gukiranura izi kipe z'ingabo. Ntabwo ariyo match yonyine iribuze kuba, reka tubanze tubwire izindi match nazo ziri bube kugira ngo tujye ku yongiyo koko turi buyiganireho. Match y'Amagaju n'ikipe ya Police Football Club irabera ihuye, irabeyobowe na Ngabo y'Isonga Patrick. Hanyuma haraba undi mukino wa Gasogi United n'ikipe ya Mukura Victory Sport urabera Kigali Pele Stadium saa 9. Umukino wa Gasogi na Mukura urayoborwa na Murinda Ngabo Moise. Hanyuma hakurikiraho nyine iyi match ya APR Football Club na Marine iza gusifurwa nk'uko warubivuze na Rurisa Patience Fidèle. Ni match nagara uzaba 28 z'ukwa gatandatu n'enye z'ukwa karindwi. Gusaba 28 z'ukwa gatandatu n'ubukwe enye z'ukwa karindwi. Rurisa ndamukunda. Ugiye kusesegura Rurisa ntabwo kwemerera. Oya tugende. Nashaka kuvuga ko mukunda gusa. Nkunda Rurisa. Iyi match ni match ikomeye ifite ikivuze nibo bwa mbere Marine igiye guhana APR, amakipe yombi afite ikintu haranira gikomeye kuri buri ruhande. Ntabwo ari match nyinshi. Iyi ntabwo ari match ikomeye. Uko ngiye ntabwo nyibona nka match ikomeye. Sesenguza utona ikoraho. Ntabwo ari match ikomeye. Ntabwo ari match ikomeye. Genda nimbivuze ko Marine ishaka kutamanuka, APR ishaka igikomeye. Ko Marine irakomerera Lorenzo kari 15. Uretse gato ko usesenguze bwanjye. 27. Marine turi kuri jone ya 26. Turi mu kintu 5 ya nyuma. Marine nyuma ya APR ya match ya APR. Ndebye imikino izakurikizaho nibyo byoroshye match. Marine izahita yakira Vision irubavu Kazima sanga yamaze kumanuka. Marine yakire Musanze irubavu. Marine isure Rutsiro irubavu. Musanze esirorohe. Rutsiro tari mu byago. Marine yakira AS Kigali irubavu. So APRFC nkurikije umukino yanyeretse kuri derby yejo bundi ku cyumweru. Marine birakiri kwiraza kurya ibitego rwose. Birakiri kwiraza gutsindwa kandi gatsindwa ibitego bitari bike. APRFC iraza kurya neza likely, ariko ntabwo isoneye ko Marine APR iraza kubimanuye. Kuko mvuze match mu byukuri enye zizaba ziri inyuma, harimo match nk'eshatu Marine ishobora kuzakoramo rattrapage y'amanota, so ni match ya APR na Marine bisanzwe nta talk about. Ikintu cya mbere, impamvu Marine mu mikino 25 ifite amanota 27 ikaba iri muri zone ya relegation mu makipe abiri ya nyuma. Ntabwo yari nziza. Ni ikipe idakomeye cyane. Gutsindwa kinyamupira ikubitiwe Kigali ni nko kunywa amazi birasanzwe. Na mbere yuko dutekereza n'ibindi byinshi, Marine iri mu murongo utukura kuko itashoboye gukora neza isezo. Mu yandi magambo APR kwitsinda si igitangaza kuko hari n'izindi nyinshi zayitsinze, niyo mpamvu iri aho nyine iri. Icya kabiri, harimo iyo bato yego yo kutamanuka. Nanemera yuko burya iba ifite ukuntu nyine ikipe nyine ya fighting n'ibindi. Ariko nye ntarebye uburemere bwa match ya derby APR yatsinze ubushize, abo nkabirebera mu n'indorerwamo y'ahantu match igiye kubera. Burya niyo bifa kugira uruhengekero bikabera nk'irubavu. Kuri uno mufana iri Nyarugenge kuri Kigali Pele itari mu rugo ngo ifite ako gaforce kayisunika, idafite uwo mufana ngo uvuge ngo aranayisunika. APR iri kuri tape nyine ahantu imenyereye ikinira nindi atu ikomeye cyane. Marine ikintu cyonyine cyayirengera kiretse nka APR ibonye carte rouge, hakamo nka ntiyabe nyine hakaba nka equilibre de force, ariko iturutse mu kuba APR ifite abakinnyi bakeya Marine ikagira surnombre. Naho kinyamupira kuvuga ngo gukina tutagiye mu bintu byinshi, Marine ni ikipe iri aho ngaho iri wiki biragaragara irasanzwe. Tutitaye kuba baca intege nta kintu cyatuma Marine itsinda. Erega turebe muri match 5 zeruka Marine yakubiswemo match 2 iya Bugesera, kandi Bugesera nayo yasaga n'impanuka ikubitwe Amagaju, izo ni ntoya cyane inshuro igihumbi kuri APR. Yakozemo ku ikomeye yo kunganya na Rayon 2-2 irubavu itsinda Gorira, ariko Gorira iri kwihera buri muntu Gorira nta kibazo ifite. Indi factor ikomeye Gorira ibereye ahantu hatuje. Tubaza niba APR inyuma yo gutwara igikombe cy'amahoro yifuza n'icya championnat ngo iki iragishaka kurenza ibindi bikombe ahubwo byabayeho. None suri buri choice ndishwa kwera ko APR yasobanuye intego zayo abantu bagira banazumva. APR wari wese waba chairman uko bagenda basimburana
intego uba ari ugutwara igikombe cya shampiyona. Peace Cup buriya ni igikombe cy'inyongera. uzi impamvu APR irashaka igikombe cya shampiyona kurenza. uzi impamvu APR igomba gutwara shampiyona. Irakinyotewe, ibyifitiye n'inzara nyinshi. uzi impamvu APR igomba gutwara shampiyona. iyi shampiyona yajemo agapingane kenshi ku buryo ntabwo APR yakwemera ko itsindwa mu gihe ibintu byabaye nko gukabirizwa. none reka mbivugisha ukuri. aba bagabo muri reyo binjira niyo promese batanze kuko ababanje byarabananiye. rero APR guferinga kwayo ni ukuba ibintu reyo yatanzemo nka promese ibikora. andi hari ibikombe utwara nyine bisanzwe mu mwaka usanzwe watangiye seza atari intego nyine bikagenda nyine igihe kikajya nka kiriya twayikuyemo 18 nyine ibintu bikagenda bihanahana ukabona ikipe ikwema amanota. ariko ibi bintu Rayon Sport isa niyakangwe APR na kare bukiri mu gitondo nka faza yagiye kurangira itangira. buri hari ibintu byinshi rero yagiye ikorana nagiye nk'ubwani kandi bizayikoraho. ba ibintu byo gukubita urutoki nabyo ati kabi noneho uyu mwaka ati twarabivuze ati noneho niba ari ikintu APR kibabaza ni ukuvuga ngo you said so and you did so anyway. noneho mwaranadukabirije ngo tuzanagitwara noneho muranagitwara. kamaze nakire kari keza. ikindi mwibuke chairman wa APR yaje muri mid season. ni ubwa mbere ngo kuva APR yoboye hari haje chairman muri mid season. ikintu APR yavugaga ni ukuvuga ngo dusimbuye kubera yuko dusimbuje ko twabonaga hari bitagenda neza. tugiye gushyira mu undi muyobozi kugira ngo turebe ko twakora ibintu neza kurusha uko byari bimeze mbere. chairman wa APR we ku giti cye nawe ufatanya kuyobora APR bakeneye kudakora amakosa yo kuvuga ngo ni twebwe ikipe yananiye tubura ibikombe abandi barabitwaye. ntiwavuga ko yakoze impinduka mu gihe none utashoboye no gutwara igikombe mu gihe abandi babitwaraga. bagomba kubikorera. abareyo rero bakabaza ikibazo kimwe gusa. ishoramari ya APR yakoze abareyo bakabaza ikibazo kimwe gusa. bakavuga bati igikombe cy'amahoro cyagiye tukireba turushwa turatsinda. igikombe cya shampiyona kiracyari mu biganza byacu tubura match 5. abasaza nimudatwara igikombe cya shampiyona muzamurusha iki Jean Fidel? uvuga ngo uranyemerera ntangaza. ni ikibazo cya APR na Marine. tangaza kibazo. odds zose amahirwe yose n'imbaraga biragaragaza ko APR kwiye gutsinda Marine. ni ikipe ikomeye, ni ikipe ivuye gutsinda derby. motivation byose biraganisha ko APR mu igomba gutsinda Marine. ariko ntimutungurwe mubonye rwose Marine itsinze APR. nimumbaze uburyo biri bukorwe ntimutungurwe mubonye Marine rwose yigaraguye umuntu Nyamirambo kuri KRP saa 12 2-1 likely. ntimutungurwe donc nibiba ngo nibwo nyuma nzavuga impamvu navuze ibyo navuze. ari inseko spoma najya kuna guseka. can bet. ntimutungurwe Marine garisaba nubwo mureri izakinira twakira karikeza mu minota 10 ya nyuma tuganira kandi ubwo gikombe birabirangiye mu minota ya nyuma. njye mubwiza ukuri bazitiza indani. urabona ikipe yitwa Rayon Sport igikombe cyayo kiri muri iki cyumweru. yego Reyo ifite ku munsi w'ejo ikipe ya Rutsiro ikagira Rutsiro ku cyumweru. sorry ifite polisi ku cyumweru. ndi gutekereza karikeza cyane. izi match ebyiri ziri imbere nyuma yo gutsindwa kuri finale ya Peace Cup harimo ibi bintu by'abahomborenga bari gutangaza, harimo abakinnyi barahembwa, harimo n'ibindi bintu. yanditse ibaruwa asaba gusesa amasezerano ko adahembwa neza. Zandani zikavuga yuko muri Nyamukandagira bashaka kongera kumugarura agasubira ishyoronge. na mbere hose bakavuga ko ngo kuva muri APR kwa Mborenga hari abayobozi ba APR batabyakiriye neza. bavuga ati uyu ni umwana wacu nubwo yarerewe muri Kiyovu, uyu ni umukinnyi wadufashije, ni umukinnyi ya discipline, ni umukinnyi utanateza n'akajagari ngo usange ngo yaserereye. Kwijwi rye rituje Omborenga kavuga amagambo make kawevugira ati ndumva bitsinze na biri kumwe. yivugira amagambo abiri. uyu muntu karike waramutse yagiye hehe APR Zandani zikavuga yuko igiye kugarura uwo bita
omba bebe omborenga Kuko na fitina kabiri yabo ntabwo ari kipenzi 100%. cy'abashabiki wasuje Karikeza abantu kari keza nshuti yanjye Ko yambaye bimeze umuhondo. bite se? iyi bayita radiyo rwanda Ya. ikaze muri radiyo yawe ibintu Radio nagusabiye Nyarwanda. warabyumvise mbere yuko tuvuga ku bintu bya musanze Ewa, yarwaye bya zandani Muhanga. ibintu navugiye muri match ya aperi na leta ewana barabimbwiye kabisa Bakubwiye bambwiye iki? ati barambwiye ati umuvandimwe rigani by'umwihariko kuri radiyo rwanda avuga ati ukwiye igihembo umunyamakuru w'umwaka sindya imboga cyane reverasiyo y'umwaka nawe uri nka kazungu muri siporo y'u rwanda Eh. reverasiyo y'umunyamakuru w'umwaka ni karikeza Karikeza akwiriye guhembwa. twese yaradufashije Karikeza twese akwiriye guhembwa nk'umunyamakuru w'umwaka Jangwani na Wasiri bakabaha igihembo cy'abafana Nk'abahype. abahypa ba none shampiyona se umuntu umpaye zandani ngo Marine isize batanu babanza mu kibuga kugira ngo have nkimara gutangaza zandani zigezeho ngo Marine isize batanu babanza mu kibuga marine iraruza batanu babanzamo Jesus Ibyo ntabwo bizi. barimo bararuhuka kugira ngo bitegure viziyo birakomeye cyane muri rusange rero karikeza mbere yo kutangaza ibya muhanga yawe iki cyotezo kijyane na bosi wawe bimugereho hariya ku nyarwanda namwongeza amafaranga uretse ko aranabizi ko akongeza amafaranga bizarangira bizarangira uje Madrid njye ibyanjye mbivuga kare abahungu bo ku gihe bakoze neza ndavuga ntaba bazaza Madrid bazaza muri Casablanca byanze bikunze akaheza atari ku rugaju aho utazaduteza ibibazo kugenda bane se ku gihe none ari muri Madrid, muzaza mu nzu nkuru muri vestiaire. nakundi byagenda bizarangira muje Nyarugenge byanze bikunze uburyo uri gukora uzakira cyane asante kuko sana wakoze umuntu cyane ukora kabisa. nkawe adizavinga icyubahiro abanyarwanda bumve ko uyu mujene niwe muntu uduha video twese dupostinga muri twese. masi twese abanyamakuru bo mu Rwanda igitego kijyamo mu uyu minota itatu akaba mujene yaguhaye akora neza cyane Cyane. ewana murakoze cyane kabisa. kuraje kabisa ewana akora akazi keza ibindi wakwitereka Itereka bose Muhanga. akongerera amafaranga Muhanga rero kandi natayongera Eh, ikibazo Muhanga. cy'igihe none se deje ntari kumva ibyo uri kuvuga reka ibibazo tuyihe Muhanga bakabyara ihanga tuyihe Muhanga Wagiye. Muhanga nanjye nabayeyo nizeyo nabaye hafi imyaka 5 ya kipe ya Muhanga nagiye nyireba inshuro nyinshi ariko ikagenda igorwa no kuzamuka mu cyiciro mbere yanazamuka ntitindemo igahita isubirayo nitindemo rwose igahita isubirayo uyu munsi abanyamuhanga bameze bite yego hanyuma Lorenzo barasaba zero igihembo. gahunda uri yose mu biki yego hanyuma navuga yuko uretse rero ujya kutugarura muri za ndani zawe na Marine breaking news Eh. breaking news tuzi kwica mu yandi makuru amakuru mpawe na Filemon umunyamakuru wacu w'Irubavu arambwiye ngo Marine FC isoje imyitozo ya nyuma yitegura gusura ekipe ya APR ku munsi w'ejo saa 12 abakinnyi kandi bamwe uyu munsi, uyu munsi yabimubwiye. ya ego abakinnyi bamwe bigaragara ko aribo bazifashishwa ejo bazamutse batarimo abakinnyi batanu basanzwe babanza mu kibuga abo Nkundimana Fabio Kizigenza Usabimana Olivier Kizigenza Rugiga. Sultani Bobo Somana Kizigenza Rugirayabo Hassani Kizigenza Ishimwe Jarene Kizigenza ariko umutoza ngo atangaje ko intego ari kubona amanota 3 i Kigali mwakomeza byakora hanyuma akabona rimwe Ruvuyanga twigira kuri Muhanga kugira ngo umuvandimwe adufashe harya warambwiye ngo nzajye mbivuga gute ibiki hari umwe mu bantu bari close cyane muri APR very close umwe ati kandi ari muri nyine muri APR ati muvugishije ukuri kuri Omborenga ndabashimiye cyane aragishoroye amakuru twambuke hanyuma rero i Muhanga uko bimeze Muhanga gusa uratubwira Yego, icyiciro cya byose. kabiri hanyuma uyu munsi ni isozwa n'ubundi rya shampiyona y'icyiciro cya kabiri umupira w'amaguru mu bagabo. Ni shampiyona yatangiye umwaka ushize mu kwezi kwa 11 rwaje kubitangira ariko navuga yuko uyu munsi nubwo baza kuba basoza umukino w'umunsi wa nyuma mu mikino ya playoffs ikipe ya Etoile de l'Est iri ku mwanya wa gatatu iraza kuba yakiriye ikipe ya Gicumbi iri ku mwanya wa mbere yamaze no gukatisha itike yo kuzamuka mu cyiciro cya mbere. Hanyuma rero AS Muhanga iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 7 iraza kuba yakiriye La Jeunesse i Muhanga iri ku mwanya wa 4. Igicumbi ifite amanota 9 ni ya mbere, AS Muhanga ni ya kane n'amanota 7. Etoile ni ya gatatu n'amanota 5, hanyuma La Jeunesse ni ya kane n'amanota 5. Amakipe atatu yose afite uburyo bwo kuba yazamuka. AS Muhanga irasabwa gutsinda ikipe ya La Jeunesse kugira ngo itizamuka automatically, hanyuma Etoile irasabwa gutsinda cyangwa se kunganya kuri Gicumbi. Hanyuma Amini irasabwa gutsinda gusa irasabwa gutsinda ikagera mu 8. Hanyuma mu gihe AS Muhanga aba yatsinzwe cyangwa se yanganya ikahita izamuka. La Jeunesse irasabwa gutsinda AS Muhanga ikanasaba ko Gicumbi yanganya
na etwari na etwari igahita igira 8 ni ukuvuga ku makipe atatu yose asigaye hose biracyashoboka ni ukuvuga ngo AS Mangayi kunganya etwari igatsinda automatic yahita itaha etwari igatsinda etwari ni ukuvuga ngo Muhanga ntiyemerewe gukora ikosa kuri match y'uyu munsi. yego ni ugutsinda It is a must win game. cyane ni do or die ni match yo gupfa no gukira ku banyamuhanga bose ari nayo mpamvu umuvugizi wabo n'ubundi yaje nka kugira ngo byose bibabwire Niwe muvugizi wa Muhanga. yari umuvugizi nkaba na maid office w'ikipe ya AS Muhanga ubakakaye no mabona nateretse mu mwambaro hatari jezi hatari icyo nge nsaba abanyamuhanga iriya mirenge yose Abantu bo Kivoka. yirondore kuko ni iwanyu ni abantu bo mu Kivoka ubundi bavuze ngo mu Kivoka Mu Kivoka. hariya yarahabaye cyane twajyaga kuhahahira mu Kivoka njye nabaga mu Rutengo aho bita mu Rutengo yabaga mu Rutengo njye nabaga bita mu Ruvumera ndani zawe nazo zirahari ruvuyanga nuko nari kuri radio reka dusoze reka twigendere Bino Imirenge za Shyogwe za Rugenda bari Nyamabuye Cyeza Kiyumba ahantu hose abaturage bose bazamuke baze buzure stade dore ko batangiye kwinjira iri Muhanga ko batangiye kwinjira ni ukuvuga ngo hariya hatwikiriye ni amafaranga 1000 bigendanye n'uko hari n'umundi haza kuba harimo ama invitation hatwikiriye ni ama invitation n'ubundi abo mu bayobozi urumva na hatwikiriye ni igihumbi hari hatwikiriye nyine hari abagiye kuko haza kuba harimo abayobozi bamwe bagiye mu nzego zitandukanye na za pariki n'abantu baza yego Oya guverineri gwera kuri guverineri. hanyuma icya kabiri uriya muryango wa ruguru hada badatwikiriye uraza kuba ufunguye kuva ku isaha y'isa 5:30 uraza kuba ufunguye n'ubuntu nta muntu uri busange ku muryango nta muntu uri busange ku muryango wowe uraza winjira Muhanga iyi match ni nuko mukeneye gutsinda none se karike nta nubwo basaka oya no gusaka nta muntu uri kumva uba usange ku muryango ukubwira ngo ishyura baragusaka we winjira nta kindi kintu baragusaka winjira none se urabona mwayitsinda ikipe iroroshye mu buryo yabateye bw'ikibuga bitatu ngiye cyongeye kuvuga mu buryo bw'ikibuga namvugishije ukuri ekipe ya Jeunesse ni ekipe isa nka ikina nk'izi navuga nk'amakipe mu cyiciro cya mbere Gorilla na Rutsiro ujye ubona mu kibuga n'amakipe itozwa burya n'umuvandimwe turi kwigana yitwa Yasine arawuzi mwinshi ariko na junior wawe nawe uwo muri Muhanga Fitness nawe turi kwigana nawe ni muzima n'abahungu banjye baye bapezanye Gaspar ni utoza Muhanga. twatsinze igitego kimwe mu gice cya mbere ikipe ya Jeunesse tukijyamo ikarita y'umutuku bari dutambitse ni karita y'umutuku ikarita y'umutuku Yari iy'ukuri. yinjiyemo ngo yatutse ariko tuka nabyo ntabwo yaba agisimbura ikarita y'umutuku murayiriye byose navuga ngo ibyo byagiyemo mwabonye ikarita y'umutuku yego umunsi wa mbere menye umusifuzi bita Samu Ikunda namumenye hayi ikarita y'umutuku umuntu bita Mozembizi Mohamed wa polisi noneho ngiye kubona umuntu umukinnyi bamuhaye umutuku nta n'ikarita bigeze bamuhaye yari yamututse mbaza kubaza Samu tujyanye ibyamututse dusoza karikeza nkwibaza ikibazo kimwe iyo hari ikintu irwanira na Jeunesse ku buryo yabahagarika yego irakirwana ariko ni igiki nango iyo irasabwa gutsinda match nyinshi irasabwa gutsinda ni umukino niwe wanyuma harya ibatsinze idutsinze iyo yategereza mu nsindire Gicumbi nayo ko igatsinda banganya cyangwa se ko Gicumbi itsinda Etoile nayo ifite ikintu irwanira ivuga ngo mutsinde kandi Gicumbi iraza kuri mu rugo oya baza kongera kwa Etoile ingoma match zirakomeye zombi nuko ngo ngiye cyo nsaba Fero gafa abasifuzi umusifuzi ninde kuri match yawe nayo bavuze ntabwo nize mumenya kwizana Zandani nazo ufite ewan bambagira ngo bamuhishe kugira ngo nyine hataza kuba ikintu ibibazo cyabaye cy'ingenzi nuko abasifuzi baba feya amakipe akagenda agakina kamera yawe irabiteretse ziraba zihari ndaba mari neza ariko ngewe Ambroise twaravuganye ambwira ko abasifuzi mpuzamahanga rero bazahereza imikino oya nibyo none se ibyabereye ngoma ntabwo twayibonye si byari skandali ntabwo bavuga bikuri ariko ikirimo cya mbere nkuko nuza muvandimwe yamaze kugenda bigarukaho abayobozi bo mu nzego z'ibanze barahagurutse tubanze turashimira cyane guverineri ndetse na meya Kayitare Jacqueline w'akarere ka Muhanga yaje gufasha ekipe ndetse cyane yanayegeye imbere nabwo ari byiza cyane kabisa kadusoze ubwo abanyamuhanga rwose baze kujya muri stade bayuzuye suze meya Jacqueline bagira ibihe byiza